Ngamura n'abantu nkajya kumva nkumva ndatambutse ngo dore ngo cya kiraya ngo asye ngo iki gigo akagutuka. Amakuru y'iminsi se? Uvuye gusenga cyangwa uvuye gusambana? Iki cyose ni icyawe. Se umva, njye ntabwo usundi witwa nde? Shenyo. Njye mfite amanyako. Ntidufite se ingegera zambaye neza? Dufite ingegera zambaye imyenda igera ku birenge kandi ari indaya. Iwanyu se muracyarya imbwa nka kera? Amba naguhereyeho iyo mba ndya imbwa. Byagenze gute koko? Ntabwo byavuyemo. Ese koko ngo yarakubenze? Pinga se ubyita uko ushaka, nushaka unavuge ko yambenze, ariko mpamvu bavuga ngo yarakubenze nuko yashatse undi mugore, nibyo? Yes, kumushaka, ariko nyine ni uburenganzira bwawe, ko no kumubenga byanze kuvamo. Jose yako iyo nkuru yaba ari mbi. Mbese nta kibazo. Siko wambaye impeta ubu wayikuyemo ya fiyansaye? Ivanamo gusa, uretse ya fiyansaye yari yanseho ntivamo. Byagenze bite kutagitwika? Baguteye inda? Ese usigaye ufite umusheri wakubuze social media, social media? Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Guys, uzi ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru? Uziko muba muri kuneza twaduca utu wese. Yii! Yeah. Reka twikomereze gutya. Ubuzi ko abagabo babuze ejo ni ntabwo nakubwira urutonde rwasohotse. Abagabo tubakubye inshuro izi eshatu. Umugabo yemerewe gushaka abagore bane, akanenza agashaka batanu. Sometimes imari iciriritse ibonwa na buri wese. Ese kuki ubundi ahubwo abantu batari abayisilamu bagira umugore umwe? Ubundi muri kamere y'umugabo, oya batwumve, kubera ko icyo kibazo bakunda kukigira, ariko wenda batarabona uburyo bagomba kugisobanukirwa. Ntabwo twebwe abagabo bacu ari indaya kuba barongora umugore umwe, bemerewe kugeza kuri bane, ariko umugore umwe nta nubwo aba amuhagije umugabo. Rwose gahanguka umutima pfusha rukara. Abagabo baremanywe irari, Sauda, baremanywe irari ku buryo umugore umwe ntabwo wamuhagije, ni amaburakindi. Ikintu cya mbere abagabo bakunda imibonano mpuzabitsina. Oh, uratubeshyeye buriya. Uretse gato, bakunda imibonano mpuzabitsina n'abantu batasezeranye, batari ababo, ijagajaga n'ijabirira. Madamu wanjye niwe ushaka kumenya? Wowe se wowe yitwa nde? Njye nta mudamu ngira, ariko mfite sheri. Waguha mama wanjye kivu makende makaki kiwerewere. Ko nawe nta mugabo afite, ko yapfuye, nawe ukagira umudamu. Tukarebana, nkareba iryinyo ry'impingikirane. Erega buri biganiro ni ukuganira. Mu gihe cya COVID nigeze kugenda ndasokoza sokoza nsokoza ntarasokozaho, ubu nta musatsi ngira n'uyu nawutiye. Umuhungu yananirwaga akabeshya ko ibirago byanyereye kandi wenda byamunaniye, wenda na se cyangwa se wabo cyangwa se undi yaje kumwunganira bikanga bikaba iby'ubusa, amwerekera. Yamuhagararaga hejuru akamwerekera. Reka hari n'igihe yaramubwira ati dore bagira gutya wa cyane. Cyari kuhangeza. Ibintu byo konsa umugabo rero, Jennifer, biriya bintu yavuze byo konsa umugabo, umugabo umuha ibere rimwe n'umwana agafata irindi. Umugore yaha umugabo ibere nabyo birimo umwamaka gutanga keya, wowe byumva? Akamwonka ate? Umugabo yonka umugore hagati y'amaguru se? Akamwonka mu kanwa. Ibere rye bararyonka. Ariko nayigeze ngo ni hagati y'amaguru, ibere bararyonka. Niho swingi ziva. Niho swingi ziva. Kivu ya makende makaki kiwerewere. Ugiye kubatizwa umugani wawe ubu ibyo bintu ukaba urimo uravuga ko Imana izaguha. Uburangushije nyine nawe utangiye kumvugisha ibintu byo gusomana. None se Dia, ni nk'iki for real cyagukuye mu bintu by'ubura byo kuvuga uti nge nanabivamo? Shangiye ikintu cyankuyemo rero, ntabwo abagabo b'abanyarwanda by'Ibinyarwanda nta mafaranga bitanga, nta n'amafaranga bikigira, no kurongorera ubuntu nta mafaranga, ahubwo aba diaspora nibajya bazi naha bajye banyihamagarira. Nini Sanze urukundo ruruta byose, kwishira n'ukwibesha nta n'ugusaza, nzahora ngukunda imbere ndabona ikiganza cyawe gikimbagira. Iwo ni umwijogonyoro muba muhazi. Umukunzi wanjye akojeje mva ngubwire, urukundo ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye cyane, uri kubyumva? Hari ni ikintu cyo kudakinisha nanone. Umutima gwanjye guri kugenda guba gucya munini, gumanyuka. Nanjye gwanjye nuko gwarasandaye. Ujya unyura bikankura uwo munsi uheruka kuborosa njya. Borosa se waransomye njyewe? Borosa hashize nk'ibyumweru bitatu. Ushaka iki? Bashaka agafiriti mu mwaka ko abakiriya ni ukuja umuntu arabashiramo akaririmbo ko kugira ngo abakiriya bishime. Wadatiye ibintu mu rugo se. Ubwiye ko dufite agafi, ego dufite agakoko kosha isogi n'ifiriti ngo nawe bamutahurire. Tahurirwe bitari akabiri. Yego ratambye. Kadori ibi byose ni wowe. Njyewe ninjufuruye biriya binote byose nkakuramo akanoti k'igihumbi nkarambika. Mbaga nagutumye abantu bafite mayindi uzanaga ibi biporoporo gute? Ndakuvuga ngo subiza amaka. Biri buze kugenda biti bingiti. Ninde waje kukigira igikiriya cyahari? Uzazana n'abazatuhagama. Ingana umuntu guca nibi. Si wowe wavuze ngo ushaka ikihari. Sunda mwa nguvu. Nje nakubwa ngo nshaka isamaki. Nkashaka noneho inzoga ya mitsi. Amafaranga nagaguhaye nshaka n'inyama zitarimo amagufa. Naje muragira ibyiciro. Uransaduka abakecuru mukadushira mu nzu rwose. Mu nzu si wishyuye miliyoni hariragamo mu nzu ni muri vivi ye. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Ay. Mwenye mazi ya samusura. Samusura kabisa. Ya samusura jama na hotel Galaxy. Na hotel Galaxy. Kabisa ya samusura. Tayo mutwe gusa. Uyu mubona ni murumuna wanjye, tuba twaje kugira ngo twirebe kandi mudukunde. Murabona dukeye se? Mutere comment. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Wa byiza cyane. Courage. Courage. Le monde part en couille. Rwose.